Komite y'abadamu cyangwa sabari tugira imiti bita ibanga niko twayise. Ibanga hari umuti w'ibanga bashobora gukoresha banywa. Hari umuti w'ibanga kenshi bicaramo. Hari ibyo bita hydrotherapy. Ariko wenda reka tugaruke mu kinyarwanda cyacu. Ni umuti abadamu bicaramo, nta nubwo ari abadamu gusaba wicaramo n'abagabo bicaramo. Hanyuma bakiyoza mu gitsina ugasanga za ndwara za mikorobi zari ziri mu gitsina zivuyemo. Rero buriya hari ikintu abantu bakunda kwitiranya ugasanga abadamu benshi baravuga bati dukeneye imiti yo kunyara, dukeneye imiti ituma tugira ububere, twishimagura mu gitsina. Abandi bakavuga ati numva ntakeneye imibonano mpuzabitsina. Abo badamu turabafasha, ariko dushingiye kuki? Abantu benshi bazi ko kuba umudamu yumva adakeneye umugabo ushobora guterwa n'impamvu z'ako kanya, cyangwa se n'izo mikorobi yanduriye mu matuwareta anyuranye, ariko kenshi bishobora no guturuka ku mibereho ye ari umwana yaravutse mu babyeyi batumvikana, ibyo bikagira amaserire amwe n'amwe yagombaga kurema imisemburo byangiza. Niyo mpamvu kenshi mbere yo kuvura umuntu ntabwo twihutira guha umuntu imiti ngo agire imiti ngo genda ngo uyinywe ngo izatuma unyara. Oya, ngakira ngo iyi miti ngo genda uyinywe ngo izatuma ngo wumva ushaka kuryamana n'umugabo. Turabanza tukamenya ngo impamvu yabiteye ni iyi. Imiti y'ibanga rero irahari. Kenshi cyane iyo dukunda gukoresha ni imiti yo kwicaramo. Urashobora guteka amazi ugashyiramo uyu muti. Twashushanyijeho wenda iyi foto bayita ibanga poudre. Uyu muti barawuteka mu mazi akabira, bakawuyungurura akawicaramo, akawuyogesha mu gitsina. Ubuhamya bw'abantu benshi cyane bagiye tuvura batubwiye ko uyu muti wabafashije. Hari n'undi wo kunywa. Uyu muti ushobora kunywa ukakuvura ziriya ndwara zinyuranye. Hari n'undi ushobora kwisiga ukakuvura buriya burwayi. Ariko uburwayi ni ubushye. Uburwayi kuko hari abantu bazi yuko kuba atanyara ari uburwayi, atari uburwayi cyangwa se ari n'uburwayi. Si n'uburwayi. Abo bantu tubwire none iyo miti marike. Ushobora kuba ufite ikibazo cya tirikomunanse. Igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntikigende neza cyangwa se ntunagishaka. Ubwo ni uburwayi. Ushobora kuba ufite indwara z'imitezi, izo bita uburagaza, izo bita zamburugu, n'izindi ndwara zinyuranye zifata imyanya ndangagitsina. Ushobora gukoresha iyi miti rero bayita ibanga, hanyuma ugakira. Icyo dushingiraho wenda ngo ugakira, dushingira no ku buhamya bw'abantu. Kenshi tubona umuntu azanye undi ya miti nayiguze hano, akaza tukayimuha akagenda nawe akazazana undi, gutyo. Hanyuma bagusanga hehe? Bagusanga abantu bafite icyo kibazo ko usanga abantu benshi ari araho bita modern market. Modern market hariya ku mashyirahamwe hano Nyabugogo mu marembo ya Wasake. Nimero za telefone wenda ndi bongere kuzibabwira. Ubundi bushakashatsi twakoze ni ibintu byerekeranye n'abantu bahindutse imbata z'ibiyobyabwenge. Imbata z'ibiyobyabwenge mu bushakashatsi twagiye dukora twakoze umuti wo kureka, wo gutuma abantu bahindutse imbata bareka inzoga. Nubwo inzoga wenda abantu benshi barazikenera mu buzima bwabo bwa buri munsi, ariko ntabwo abantu benshi zibubakira. Hari abo zisenyera. Aho kugira ngo urwo rusenyuke burya wareka inzoga, aho kugira ngo abana bave mu ishuri wareka inzoga. Kenshi rero iyo wamenyereye inzoga hari igihe kuzireka bikunanira, ukifashisha uno muti bawita siga. Twawize sigaho. Niba umuti niba inzoga zaratumye abantu bava mu ishuri, abana bakaba batazi tunda, bakaba batazi ikinyomoro, bakaba batazi urubuto runaka,
ukajya mu kabari ntubaje kwikontrolora ngo ubare inzoga ubasha kunywa zireke niba bikunaniye ngo tugufashe ngo uno guri umuti ugende uhunywa iminsi ibiri gusa nta kuruka nta guhitwa oya urahunywa bagushyira mu cyayi ukahunywa bugacya ukumva inzoga ntuzishaka twabajije abantu bahunywiye baratubwira bati twarahoje teze wumva bimeze bitiyo ubonye inzoga baratubaza bateze iyo ubonye umwana ari konka amashereka ari ubona ari bibi ariko ntabwo rari kirakonka ubona ari byiza ariko wumva utabishaka da uyu muti iyo umwe rimwe kabiri ukanyura kukabaraho bari kunywa inzoga ubona ari byiza ariko ntarari ry'inzoga ufite wumva utazishaka eh rero iki kintu ntakivuze icyo turimo gushaka ni umuti wo gutuma abantu bareka itabi yenda n'urumogi ngo ntabwo turawuvumbura ariko turimo gushakashatsi kuko ntabwo dusinzira eh ntabwo dusinzira kugeza igihe kumva ko ubuzima bw'umuntu bugeramiwe ntabwo bidushimisha biratubabaza kuko nakubwiye ngo ugende umuvuzi w'umwuga uyu muti kuba watuma abantu bareka inzoga ntibivuze ko inganda zishanzwe zikuramo amafaranga n'iki baguhiga bakavuga bati uyu mugabo agiye kutubuza isoko nta kintu kizatuma abantu bareka kunywa inzoga kibaho abantu bazazinywa kugeza igihe imeruka izazira ariko noneho ikibazo tugomba kwibaza nubwo waba ufite uruganda rukora inzoga none se wakwifuza yuko urugo rusenyuka cyangwa ingo zisenyuka kuko hari abantu bananiwe kuzikontrola inzoga zibamo rukoro hari ababasha kuzijera akavuga ati ngiye kunywa amacupa abiri nsengerere kanaka tumwe dutahe hari n'undi bagenda bakurura mu gitondo cyangwa bakamusanga mu miferege cyangwa se akavuga ati abana bavuye mu ishuri kandi ugasanga amafaranga nkwera ese uwo muntu ntabwo wamugira inama zo kuzireka waba ufite uruganda rw'inzoga se uwo muntu wamugira inama tukomeza umwe nta kibazo ntabwo icyo gihe waba wubaka nawe twe icyo duharanira ni ukuvura ntabwo ari ugusenya umuntu ukora uruganda rw'inzoga aba ashaka inyungu n'umuntu urongora agashaka gushinga urugo aba ashaka inyungu reka duharanire inyungu za bose duharanire inyungu z'ufite uruganda rw'inzoga ajya saving ajye abantu bajye banywa inzoga ariko yikontrole atahe agere mu rugo amahoro aryame ntabwo dukora ntabwo tubuze abantu kunywa inzoga kuko inzoga ni produit iri ku isoko abakora inzoga barasora ariko se niba umwana ananiwe kwiga kubera inzoga izo nzoga umuntu ntabwo yazihorera byaba byiza uwo muntu azihoreye niyo nama twamugira cyangwa se ukashobora kuzikontrola ukavuga uti nzajya mu icupa rimwe cyangwa abiri cyangwa iyo ubasha gutwara utahe ujye mu rugo tugaruke ku cyo cyaho abantu bagusanga na nimero ya telefone wongere uyibabwire nimero ya telefone mfite nimero za telefone ebyiri ni 07/42/48/35 iyo ngiyo ushobora kuyikoresha kuri WhatsApp cyangwa se ugahamagara bisanzwe cyangwa ukandika SMS cyangwa se ugahamagara kuri 07/42/46/84 aho abantu bashobora kudusanga ni hariya ku mashyirahamwe Modern Market ubarije mu marembo ya WhatsApp turakuyobora ukagera kuri ofisi yacu murakoze cyane.